None se nibyo twagutumye? Agahinda karagwira. Joy, nawe Nibyo mwana twagutumye. wanjye. Nawe, wowe. Oya. Ibyo nagutumye. Hari ikintu watunguranye koko. Mumbabarire, nanjye byarantunguye. Wari wabuze iki muri uru rugo? Agahinda karagwira. Ubu iyi niyo diporome uzanye. Ariko se ubu watungura umugore ra, ko numva mperuka kumucurangira kera? Ubu wamutungura nkamwibutsa ibi bintu ra, ko hari byamfasha gushaka ibikoresho bya Joy, ko dore n'igihe cy'amasomo cyenda kugira. Mama Jessica, Mama Joy. Karame. Ndamwereke mugore mwiza. Sibyo, noneho ni ibiki? Ego mama. Rega. No nawe sinjya nkumenyera. Hasi ubundi umeze ute? Meze neza. Ndakubona da. Aho cyakoze Imana yarakoze. Iyo yakoze iki? Se ntabwo ubibona? Nawe reba ibihe by'ahashize hacu. Kuko kubona byarangoye, niyo mpamvu nanjye uyu munsi niyemeje kukwitaho, nkagucurangira. Ubu ni njye ugiye Ni gucurangira? wowe, nta wundi. Uyu munsi ni njye nawe. Yego. Gusa mbanje kukwiseguraho, ngiye gukoresha izina ry'ubuto. Nta kibazo, cya mbere ni message ndi bwumve. Matilda, ibihe byacu, igihe cy'ubuto, ndagukumbura. Ndabwereke, gira hino, gira hino. Noneho fata hano, afate na hano, afate na hano. Aho gusa ufata neza, fata ukomeze. Ah, ntabwo byavuga, ntabwo byavuga. Umva, byanze njyewe. Nzakwigisha tubwire. Ntacyo, uzanyigisha tubone umwanya. Ariko Joy azi, arabizi neza. Reka. Joy azakwigisha, azagufasha. Ramani ubundi hari ikintu atazi? Mva, ni njye namwibyariye. Biragaragara gusa hari Uri icyo umuhanga. utabona. Uri umuhanga. Ari Ubwiza umuhanga nka bwose nyina. ni wowe, ibintu byose. Ariko dufatakanije nanone nibyo byiza kurushaho. Nanone, ntabwo Byaba byiza nabyishoboza. cyane. Ariko siko igihe cyo kwiga cyenda kugera, nta kuntu turi gutinda gushaka ibikoresho bya Joy. Kino kintu twakivuga cy'uko twagishakira umwanya wo kukiganira, tukabona aho dukura Nibyo. ibikoresho bya N'ubundi Joy. narindi gutegura ko twaganiraho. Urabona Joy akeneye kujya ku ishuri, kandi uriya mwana dukwiye kumuba hafi, kuko urabona ni umuhanga, aramva ntacyo atatwereka. Rero nari ngo tubiganireho kugira ngo turebe ukuntu yazajya ku ishuri, n'amatariki yageze yo gusura ku ishuri. Ahubwo ntekereza ko n'amanota yaje kubona, nubwo atari meza cyane, byatewe n'uko ari kwiga hafi ku kigo giciriritse, abarimu batize neza. Ndumva twamushakira ikigo Nyagatare, kuri cya kigo twumvise bavuga, kimwe kirimo abarimu b'abahanga, akaba ajya kwiga kugira amasomo yo kugira ngo Oya, noneho mu iki gihembwe ndamwizeye. Iyo tugomba kumwitaho. Ahubwo ibikoresho turabikura hehe? Tugomba kumushakira ibikoresho byiza. Jessica we azakoresha biriya bya Joy. Biriya ntabwo twiga dushakira ibikoresho bya Azamusigira. Jessica, kuko azakoresha biriya bya Joy, kuko Joy amakayi urabona ko yagiye asigara, kandi Joy ikigo tugiye kumwigishaho ntabwo yajyana ariya amakayi yagize. Oya, azajyana Urabona ko n'ibikoresho bishyashya. Tuzamushakira ibikoresho, ari matera, ari varisi cyangwa amara icyo ashaka muri byo, tumugurire n'ibikoresho byo muri classe, n'amateni, icyumba ashaka mbese tuzamuha uburenganzira. Ahubwo maze iminsi mbona meze nk'umuntu urakayemo ukuntu. Ntabwo tuheruka kumujyana ahantu. Ntabwo turi Ntabwo kumusura. duheruka kumujyana ahantu. Uziko adaheruka, uziko aheruka mu kwa karindwi muri expo. Mba urumva nawe Ahubwo ntabwo bikwiye. Reka tubitegure, ku wa kane tujye kumushakira ibikoresho, tuzanamujyane, tumwitegure, tuzanamusohokane, tube no kumushakira ibikoresho yishimye, atangire amasomo Azajye ari mu ku bihe ishuri byiza, ameze nta kibazo neza. afite kidasanzwe. Ahubwo se nta kuntu wabahamagara, babahamagare baze, tubamenyeshe, tujye kuboriyanta, tunamubaze igihe tugomba kumujyanira, kuko agomba no kuduha umunsi we ku giti cye. Ntabwo twapfa guhita tumutegeka ngo uyu munsi, kuko ashobora Oya, kutawumva agomba uwo munsi. Kuba ariwe utwibwira umunsi yashaka, akatubwira aho ashaka gutemberera akajyayo, ikintu ashaka kurya tukakimutekera, akajya ku ishuri nta kibazo afite, akajya mu masomo. Ahubwo buriya Jessica we akose buriya twamutindaho cyane. Oya, Nawe azakoresha n'ubundi ni biriya. hano azaguma yige, Hariya, ataha ushobora- amfashe imirimo ya hano. Urumva ntabwo yajya kwiga boarding, ntabwo naguma hano njyenyine. We azaguma akora uturimo two mu rugo, ajye ku ishuri, ibikoresho byose agumana biriya, amakayi n'ariya, inkweto zakoresha izo mukuru we yari afite. Nta kibazo, ndabona bagenda bakunganya ibirenge, ntacyo twazakoresha biriya. Ahubwo Joy tugomba kumushakira ibindi bikoresho bishyashya ni kugira ngo ngombwa kumugurira. bigire. Ariko rero Iki se? Ntacyo mvuze. Hamagara abana baze tubamenyeshe igihe gahunda twari turimo, kugira ngo baze dukomeze. Reka najye Reka mbarebe. Barebe, reka nanjye- Tubaganirizeho, twumve uko bimeze, atubwire. Joy, Jessica. Ego sohokera kuturirimbira, namuzana. Ah, umukobwa wanjye. Icayemo hagati uyazanyiza. Siko barakaye? Daddy, ntabwo narakaye. Kutishimye? Ndishimye. Mbega urimo urakora iki ko muri icyo gihe cyakwirenze? Twari turi hanze, hari imirimo twari turimo. Ndabwiye kujya mu mirimo. Nzi ko Jessica yamwe ngo umufashe. Ako Jessica, ako se ubundi bitangira mbere. Reba igihe twagere hano, wari uri? Ese rero ibyo wambaye ni ibiki? Ibiki se, Daddy? Mbese nawe ndebera, wabuze imyenda mizima wambaye? None se hari imyenda yindi mfite? Ya myenda yose. Oya, nubwo yaba ari yonyine, ntabwo wayikuramo ngo uyifure noneho wongere uyisubizemo, ubuze kwitaba muri reba nk'imyenda uba uzanye muri salon. None se Umukobwa naza munyeshuri. kuyifura nyine nijoro, none se? None se reka nkubaze, ko Joy afite malle yabitse imyenda tugikoresha, iyo ufatamo imyenda ukaba uyikoresha? None se Joy yabyemera? Ese ntabwo akiyikoresha? Sinari naguhaye imyenda wambara he mbeshye. Umwana nabi. Ako Joy, wajya uvugisha ukuri. Rekera ngo waceceka, ubu uzi utanakarabye, dore uko uri gusa, umuco ntabwo ari bo. Rero icyo tubahamagariye ni ukugira ngo tubamenyeshe uburyo mugiye kwiga. Ni ibigo twabashakiye, twuma dutekereza ibigo byanyu mugiye kwiga, mube mumenya amakuru, mwitegure, mushakishe uburyo mugomba kumenya amakuru y'aho mugiye kwiga. Ubwo na twagushakiye kwiga hehe? Daddy, munshakiye nk'i Kigali. Oya, uzaba twagushakiye Nyagatare. Si heza? Mami, ni heza nawe. Ni heza. Nawe ndayishimiye. Nicyo kigo twamushakiye, kirimo abarimu b'abahanga bavuye hanze, bazi kwigisha neza, bagakurikirana abanyeshuri. Dore icyatumye uzana amanota adashimishije neza ni hano wigaga, hano hafi, bityo bigatuma bari batagukurikirana Ega neza. Daddy, hariya hari n'abarimu b'abaswa, yewe nta nubwo bita no ku banyeshuri babo maze. Gusa ko wenda kubarusha ubwenge. Ariko ntacyo, ibyo byarangiranye n'uyu mwaka ushize, ariko reka twizeye ko uyu mwaka bizaba ari sawa. Ukuri kose ugomba kuba icyizere cy'umuryango. Ikindi kandi tukubwira, uzasohokera he? Mami, nzajyayo se? Ahantu ushaka umva gusohokera mbere yo kujya ku ishuri. Mami, tuzajya ku mazi, sibyo? Hari Daddy? ikibazo? Icyo ushaka. Uti ku mazi. Icyo ushaka tuzajya mbere y'uko ujya kwiga. Yego. Nanjye tuzajyana. Uzaba ufite imyenda wambara? Se mami, muzayingurira cyangwa Joy azaniza? Imyenda afite ntabwo ariyo muzambarana, sibyo? Ubu nawe ubwo uzajyayo ikindi gihe nubona imyenda. Ubundi mama, imyenda yanjye yamukwira ubundi? Ntabwo yamukwira. Njye ndabona itamukwira. Nta kibazo, nzayambara nyine. Jessica. Izaba imeze karame. Uzakomeza kwiga hariya, ubona hari icyo agutwaye? Hariya niho heza kugira ngo ujye uza kare ufashe mama wawe imirimo. Ntabwo wakora imirimo wenyine, ugomba kuza ukajya umufasha imirimo. Ako daddy, nuko nari mfite amanota meza, nari nzi ko ubu ngubu wenda nanjye mwanshakiye nk'ikigo i Kigali. Amanota meza nyine bivuze ko hariya bakwigisha neza. Ugomba kuguma hariya hafi yo mu rugo kugira ngo ujye uza ufashe mama wawe imirimo. Nose mwazamushakiye umukozi? Ariko akumiro karagwira, niko muko ngo umukozi. Ubu nzabona amafaranga y'umukozi, amafaranga y'ishuri, amafaranga yo guhaha, amafaranga n'ay'abakozi. Noneho ninshaka umukozi uzajya ukora iki muko? Mumaze ndabona udusatsi utangiye kuzinga. Ese utangiye kuba inkomera bajya kuri umunyeshuri? Wapi. None two none oya, iby'umukozi byo nta birimo. Uzihangana biga hano hepfo kuri groupe, ujye uza umfashe akazi. Nawe ikindi gihe uzajyayo nibikunda, ubwo nibwo uzajyayo. Nshobora cyangwa Mami, nta amafaranga. kibazo nyine, ubwo ngo niho nziga. Ntagerageza daddy. Agerageze ati turebe. Ese hari ikintu cyaba kimunanira? Goko. Abakobwa ni ubuhanga pe. Mba Naribyaye nta kintu kabisa. atazi. Ndabizi daddy. Naribyaye pe. Mama Joy. Karame. Reka tureke Joy ajye kuryama. Yego. Aruhuke kugira ngo yitegure gahunda yo kujya ahantu yifuje ko tumujyana. Yego. Nayo Jessica we ajya gufasha Agenda areba ibyo bakora mu gufasha gikari. Sacyangwa imirimo. Numva nicyo twajya tubamenyeshe ngo mwitegure, mumenye aho mugiye kwiga n'uburyo mwiteguramo igihe cy'amasomo cyageze. Ndumva mwasubira muri gahunda, ugomba kujya uhita uryama ukaruhura mu mutwe kugira ngo uze kugira icyo kugira. Urabona ko ari uwa nyina, uyu ni uwa nyina. Arekera aho ngaho, ngaho ujya kuryama. Nanjye. Oya, sigaho. Genda usha Joy. Aho ushake umurusha iki wowe wamurusha Ibitotsi iki? byiza. Yego mami. Ngaho ujya gufasha Sacyangwa Jya mu imirimo. gikari murebe utuntu two mukoraho inyuma, amasaha yagiye. Se cyane urahisha se? Sha, ntabwo ndahisha, ariko nyine biri bigiye gushya. Jya uzi ibintu bibaye. Nibiki se kandi noneho? Nzi ko ubu ngiye kujya kwiga i Kigali. None Joy bamwohereje nimba ari hehe, nimba ari Nyagatare. None ngewe nzajya niga inaha nyine, ngiye kwiga muri ESA. Aya, sha, ihangane gusa, ihangane gusa nyine, ntabwo biba ari byo pe. Ndababaye. Wihangane. Amanota nari mfite, nzi ko ubu ngiye bajya kunshakira i Kigali ikigo nk'i Kigali. Nyine byari bikwiye, ariko nyine uzajya umfasha n'uturimo two mu rugo yawe, ufashe nko gufura, nko guteka. Nta Ubu nawe kibazo. nibyo unyifurije? Oya, njye si byo nakwifuriza n'inshuti yawe, ariko se mu gihe iwanyu babihisemo njyewe narenza iki? Nta kundi. Ko nta n'ubushobozi mfite ngo njye nanakwifashiriza. Nta kundi. Uretse ko banamfashe nyine ndi kugufasha bamena ijisho. Se kuba utabanga ibigeze cyane? Uragira nteke numva ko byahiye. Se wajya ufata ikiyiko? Ikiyiko cy'iki sikomba nakarabye igihe. Daddy, tugiye ku ishuri. Mwamaze kwitegura? Twaberekeza. Ariko mami, nimba ku ishuri baza kumpa amafaranga. Ngiki se kandi? Yo kwisukira. Ahubwo mise nibi, akira uza kwiyogoshesha, ugende Umukure. mu isantire babogoshe, nta munyeshuri utunga imisatsi. Tugende. Ubwo uyu mwana nta kintu yagura ageze mu nzira, ndayafite. Ni amafaranga amaze kujya gukoresha izo bazayirwa. Ubona Uze yarumva. kugura akaji n'umugati, inzara itakwica. Yego mami. Age amafaranga umpaye ni make, reka abandi mafaranga kugira ngo aze kugira kira uze kwirwanaho ugeze mu Yego nzira. daddy, urakoze. Zitakwicira nzira. Umukobwa wanjye. Mami nawe. Yego. Kuri kuya amafaranga nk'aho yagaye ntari bukogoshe. Si noneho turakura he abantu babatwara? Uyu nguyu nafatira munyonzi amutware. Ubwo ugende n'igare ujye ku ishuri, utebuke umfashe imirimo. Mbese shoferi ko yatinze kuza, umukobwa wacu aragenda ku ishuri gutera? Oya, turabanza tumuhamagare, ntabwo yakwijyana. Reka tuze tumuhamagare tumuvugishe. Majesi. Oui. Wa. Ndamwereke. Kakanzu urakazi? Oya. Iyi ni impano nakuguriye kugira ngo abana baze kuza basanga meze neza cyane. Cyangwa mbere ariko wajya utuza gato mwambike. Keza iri hano. Yego. Uko byabaye? Mbega mbega mbega. Birahagije. Imana yarakoze pe, Imana yakumpaye. Murakoze. Yarakoze cyane. Umeze ute se? Ute aho wari wagiye? Akazi byagenze neza, nta kibazo. Yego. Sobanura, ntabwo urava ku ishuri? Ntabwo baraza, ubu nayintegereje. Na Jessica? Gusa na iyo nawe ntabwo araza, ariko narimbwiye sa cyangwa nyine ategure, kuko ubu bagiye mu kuza, yitegura abana inzara itabica kandi bavuye ku ishuri. Gusa na Jessica uri hano ruguru Na nawe. Jessica nawe ntaraza. Gusa yaciye Aho se uramuyobewe? Umwana agiye kunanira uburumbo bwiwe, gusa tuzabugeza gutera. Ubwo nyine tuzamwakira ukwa wese wakora iki? Papa, mama. Urabona Jeda ni sawa. Ni byiza. Ni ufite umukobwa. Ni meze byiza. Neza mama, natsinze. Reka da. Atsinze. Natsinze. Byagenze bite? Nyine nabaye wa kabiri n'amanota 90. Aha, ndumva noneho kuri kose Félicitations. wagerageje. Ahubwo harya wagushakira ugahita ukomeza kwiga, cyangwa tugushakire business yo gukora, si byo byaba byiza kurushaho? Oya, ndashaka kwiga. Ushaka kwiga? Bo turaza kubiganiraho, ahubwo genda utegure icyumba cya Joyce kugira ngo aze kuza yabone hashikira saa cyangwa ari Wewe ngo gutegura. Araza yanarushye, aba yananiwe avuye kure. Wamutegurira uburere bwe ni Nta kibazo nyine, reka njye gusasira Joy, araza n'ubundi yarushye. Kuraje kandi. Noneho Joyce amanota yaza kuza, noneho we Joy ajya none hanze. araza yadutunguye. Ubwo murumuna we ageze we wa kabiri, none arantunguye pe. Imyaka yose amaze, uko biri kose aranshimishije. Ahubwo se buriya umuntu ubaye wa kabiri yakoraga imirimo yo mu rugo, none abaye adakora, aba boarding, byagenda bite? Urumva nyine yaba uwa mbere. Uretse turebe Joy nawe uko biri bugende. Aho yawe ndamwiteze, buriya ni icyizere cy'umuryango. Ayo, buriya se Mwiriwe mama, mwiriwe papa. Mwiriwe. None se kandi ngaho Joy, amakuru yawe? Uretse icyuma hano turetse, bimeze bite mwana wawe? Bimeze neza? Iki? Wabaye iki? None se nibyo twagutumye? Agahinda karagwira Joy nawe. Nibyo Mwana twagutumye. wanjye. Nawe wowe. Oya. Ibi byo nagutumye. Hari ikintu watunguranye koko. Mumbabarire, nanjye byarantunguye. Wari wabuze iki muri uru rugo? Agahinda karagwira. Ibi nibyo nagutumye? Oya. Nibyo nagutumye jyewe? Ubu iyi niyo diporome uzanye? Ibi ni byo twagutumye muko? Hasoni. Uranze uratunaniye. Mama, mumbabarire. Wabuze Wansabiye iki? papa imbabazi Banza basi. udusobanurire. Ntacyo ntakoze ngushyira ku kigo cyiza. Turagusohokana, Nta kuntu tukugurira ibyo atagize. ushaka. Jessica azanye umwanya wa kabiri, ntitubyishimiye ngo turagute. Erega ni na nkuru, ese ugira ngo ni Ninde waguteye inda? Ubusa aranamuzi ahubwo. Ninde waguteye inda? Ntawaza, agahinda karagwira. Va mu maso, va mu maso.